Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwe mwese mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates boneraho gukomeza kwifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ndagira ngo twihuse cyane, ni breaking news birumvikana, ngira ngo murabizi ko mumagezaho ya makuru yihuse. Namagambo atangajwe na Ange Kagame nyuma yo kwibaruka umwana w'umukobwa, ndetse ni namagambo atangaje nyuma y'iminsi igera kuri itatu yonyine amajije kwibaruka uno mwana w'umukobwa. Namagambo rero yishimiwe n'abanyarwanda bose, ndetse ni namagambo yagarutse ku banyarwanda abaforomo ndetse n'ababyaza bamufashije kwibaruka ubwo ku cyumweru ibintu byari bikomeye hara mu bitaro byitiriwe umwami Faisal. Ariko nanone kubw'ubufasha bw'Imana, abaganga, abaforomo ndetse n'ababyaza, ibintu bikaza kugenda neza. Ange Kagame akaba yongeye kugaruka ashimira ababimufashijemo bose, ndetse n'abanyarwanda bagaragaje ko bishimiye kuba yarabyaye umwana w'imfura y'umukobwa ku buryo burambuye. N'aya magambo akomeye cyane atangaje tugiye gukomeza tugarukaho, ariko kandi nkwibutsa ko usibye n'aya makuru tukugezaho n'andi atandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda birumvikana niho twibanda, haba muri politike, muri showbiz, sport, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi ubutasanga handi. Nkwibutse ko gukomeza kubana natwe nabyo byoroshye cyane, reba hasi handitse subscribe wa kandi ubundi gatanu kuri gatanu ujye ukomeza kubana natwe muri ayo makuru atandukanye dukomeje kugenda tukugezaho. Nagutindiye rero, reka tugaruke kuri aya magambo akomeye cyane Ange Kagame yongeye kugaragara atangaza. Ni Ingabire Ange Kagame, umukobwa wa Perezida Paul Kagame, akaba yashimiye byimazeyo abaganga, abaforomo ndetse n'ababyaza bo mu bitaro byitiriwe umwami Faisal hano mu gihugu cy'u Rwanda, mu bamubaye hafi rero mu gihe cyo kwibaruka maze bikagenda neza. Nkwibutse ko ari ku cyumweru tariki 19 Nyakanga 2020 nibwo Ange Ingabire Kagame ndetse na Bertrand Ngingoma bibarutse imfura yabo y'umukobwa. Ni mu butumwa amajije kunyuza ku rukuta rwe rwa Twitter, Ange Kagame akaba yashimiye abamukurikira bose mu gihe cyo kubyara. Yagize ati "Ku itsinda ry'abaganga, abaforomo ndetse n'ababyaza bahebuje bo mu bitaro byitiriwe umwami Faisal, mwarakoze cyane kutwitaho bikagenda neza uko byari bimeze. Twari mu biganza bizima, Imana ibahe umugisha mwese." Yashimiye kandi abamwoherereje ubutumwa bwo kumwifuriza kwinjira mu cyiciro cy'ababyeyi. Aha n'ubundi ndasubiramo amagambo yakomeje agira ati "Ndashimira buri wese woherereje umuryango wacu urimo kwaguka ubutumwa bwiza bwo kuwushimira. Ni umugisha kuri twe kuba ababyeyi b'uyu mumarayika muto." Mwibutse ko nyuma yo kwibaruka kwa Ange Kagame, mu butumwa nyirubwite nyakubahwa Perezida Paul Kagame yashyize ku rubuga rwe rwa Twitter n'ubundi bukeye bwaho, hari ku wa mbere yagaragaje ko yatewe ishema no kuba yarageze umwuzukuru umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yatangaje ko umuryango we uri mu byishimo bikomeye cyane, kuko kuva ku cyumweru tariki 19 Nyakanga yitwa sogokuru. Icyo gihe ntago byagarukiye aho, kuko yakomeje ashimira Ange Kagame ndetse na Ndengingoma. Perezida Kagame yanakomeje avuga ko kubona umwuzukuru ku nshuro ya mbere byo bishimisha kurushaho. Ange Kagame, ubuheta bwa Perezida Paul Kagame ndetse na Madamu Jeannette Kagame yashyingiwe tariki 6 Nyakanga 2019 ni mu birori by'imbonekarimwe byari bibereye ijisho. Mwibutse ko kandi mu mpera z'Ukuboza 2018 nibwo yari yasabwe na Bertrand Ngingoma, n'ubundi ni mu birori bijyanye n'umuco nyarwanda byabereye mu rugo rwa Perezida Kagame mu karere ka Rwamagana ni mu murenge wa Muhazi. Ngaye nguko rero, mukomeze mugire ibihe byiza kandi namwe ubwanyu mukomeza kugenda mudusigira ibitekerezo byanyu aho hasi, mutubwira uko mwakiriye iyi nkuru nziza hano mu gihugu cy'u Rwanda yo kuba nyakubahwa Perezida Paul Kagame kuri ubu ngubu yitwa sekuru w'umwana wa Ange Kagame. Si ibyo gusa, ahubwo nuko na Ange Kagame nawe kuri ubu ngubu noneho afite umwana w'imfura y'umukobwa. Murakomeza kugenda mudusigira ibitekerezo byanyu byiza, mutubwira uko mwakiriye iyi nkuru nziza, ndetse muragaruka no kuri aya magambo Ange Kagame atangaje, nawe yongera guterera amaso mu Banyarwanda bagiye bagaragaza ko bishimiye ko yibarutse uno mwana mwiza w'umukobwa, akibuka kubashimira, ariko nanone agashimira abaganga, abaforomo ndetse n'ababyaza
bamubaye hafi maze bikagenda neza nkuko yabitangaje. Naho nge rero nk'ibisanzwe ni mu kanya gato cyane ngarutse nkomeza nkugezaho n'andi makuru atandukanye, ariko kandi imbere gato yuko ngenda reka tubanze tugaruke hano mu gihugu cy'u Rwanda turebere hamwe ese ibijyanye n'iki cyorezo cya COVID-19 bikomeje kugenda bigana he, ese imyiteguro yuko abana basubira ku ishuri mu gihe kitageze ku mezi abiri dore ko ari ejo bundi mu kwa cyenda biteganyijwe ko nta gihindutse, abanyeshuri rwo bazasubira ku mashuri byo byifashe gute, nibyo tugiye gukomeza n'ubundi dukurikirana gatanu kuri gatanu. Mu Rwanda kuba atarukingo rwa COVID-19 n'ikibazo cy'ubukene mu banyagihugu ni bimwe mu bituma abadepite abarimu n'ababyeyi bagaragaza impungenge ko gusubira kugurura amashure mu kwezi kw'icyenda byo banza kwitonderwa. Inkuru y'umumenyesha makuru w'Ijwi rya Amerika Assumpta Kaboyi ari Kigali mu Rwanda. Ikibazo kigiye n'uburyo amashuri yatangira cyagarutsweho cyane mu biganiro byahuje abagize inteko ishinga amategeko y'u Rwanda na Minisitiri w'Intebe Edouard Ngirente. Umuyobozi wa guverinoma yari mu nteko ishinga amategeko imitwe yombi kuri uyu wa kabiri asobanura ku ngamba guverinoma yafashe mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya virusi ya corona. Benshi mu bagize inteko ishinga amategeko bagaragaje ko mu gihe hasigaye ukwezi kumwe n'iminsi mike ngo amashuri yongere gufungura, basanga bikwiye kongera kwigwa neza kuko ari bwo icyorezo kigenda cyiyongera. Abana ba iyo babajije bakubwira ukuntu bakumbuye bagenzi babo bati ningera ku ishuri nzafata ka inshuti yanjye kanaka muhobere cyane, kandi biri mu bimwe bibujijwe mu mabwiriza ukibaza ukuntu bazajera abo bana. Izi impungenge z'abagize inteko ishinga amategeko bazihuriyeho n'abayobozi b'ibigo by'amashuri bagaragaza ko ubuke bw'amashuri butazorohera abana kwicara bahanye intera. Uyu ni Bwana Gashereka François Saveri, umuyobozi w'ishuri ry'indimi rikorera Gatovu mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Iburengerazuba. Ikibazo cy'abanyeshuri kubera ubucucike byo byaba byaba ikibazo, ariko ubundi basanzwe banicara babiri babiri hagati y'umwana n'undi nta metero ibirimo, nta metero iba irimo, aho niho haba ikibazo. Wenda niba leta yashyiraho ubwo twari dusanzwe dufite yuko buri cyumba kigomba kugira abana 46, wenda leta ikavuga iti buri cyumba none wenda kigire 30. Minisitiri w'Intebe Edouard Ngirente yasobanuye ko guverinoma itigeze ivuga ko amashuri azatangira mu kwezi kwa cyenda, ariko yumvikanisha ko mbere y'uko ku kwezi kugera leta izaba yagennye uburyo iki kibazo kizagenda. Turavuga ngo amashuri arafunze kugera mu kwezi kwa cyenda, ariko itariki yo gutangira ntabwo tujya tuyivuga ko twibaza ko bizategwa n'uko tuzaduhagaze. Nibigera nyuma yo kwa cyenda nibyo tuzareba uko kizaba gihagaze, ariko ntabwo tuzagera ku kwa cyenda kugera. Ndagira ngo mbabwire ko bizajya kugera mo hagati mu kwezi kwa munani dukurikije uko trendi zimeze, tugatangaza none amashuri azakingura cyangwa niba atazakingura. Nubwo benshi bifuza ko amashuri yaba aretse gutangira mu gihe cyorezo cyaba kitaragabanuka, hari ababyeyi bemeza ko kuba hataramenyekana igihe iki cyorezo kizarangirira ariyo mpamvu hakwiye gutekerezwa neza uko amashuri yatangizwa abana bakigishwa kwitwararika. Impamvu z'iki cyorezo zirumvikana, ariko ibishoboka byose byakorwa kugira ngo bazige mu kwa cyenda. Iki cyorezo ko ari ikintu tuzabana, haruzi igihe kizarangirira. Ntabwo zigiye kizarangirira, ni ikintu tuzabana nacyo. Rero ntabwo byahagaritse ko abana ko biga. Icyo twatekerezaga avuga ngo ukwezi kwa cyenda batangira. Ariko nanone abana baravuga ko ubwirinzi bwabo butaba bukomeye butashoboka. Ibyo byose si ukubashumuriza icyorezo baramutse bagiye kitarakamuka ngo gishire. Ariko hari uburyo bwinshi bukoreshwa. Bahoze tubona yuko hari imiti batera mu byumba iyo abantu bagiye kwinjiramo. Ahubwo minedike ndetse n'ibigo iyo byashaka ubwo bushobozi y'ababyeyi bagafatanya n'ababyeyi, iyo miti ikazagiterwa mu mashuri abana bagiye kwigiramo. Ikibazo cy'abashoye amafaranga yabo mu gukora udupfukamunwa nk'imwe mu nzira leta yashyizeho izafasha abantu kwirinda icyorezo cya virusi ya corona kiri mu byagarutsweho mu biganiro byahuje abagize inteko ishinga amategeko n'umukuru wa guverinoma. Mu nganda zari zatangiye gukora udupfukamunwa zigaragaza ko udupfukamunwa tutagurwa uko bikwiye ku buryo bafite utwaheze mu bubiko, kandi barashoyemo amafaranga menshi. Hari abaturage babwiye Ijwi rya Amerika ko benshi batabasha kugura agapfukamunwa kubera ubushobozi buke, ikindi cyiciro kigasaranganya kamwe mu rugo rwose. Baratuguze twasibye kugura utwo twameshe nyine, ariko twamacya twagiye tutugura nyine. Ntabwo nkambaye ariko ngafitemo hano kuko nkunda kurwara inkorora, karigira rero nkambara umwanya bikangoye. Bigenda gute mu cyaro ko umutatwambara kenshi?
kena nabye bagewe ngo rero nago wabona wenda nka 500 ngo uje kugura agapfuka munwa kandi abana bagiye kuburara n'abantu ngo badutizanye nkubu wowe uje gusohoka ngo ati uti ntiza nsohoka nakagutiza ariko nakagutiza none se buto abantu barareshye nkubu wenda nka mugenzi wanje nzi ko ari ndushye nkanje nakamutiza wenda giye nkaha ngira ko nambara mu rugo nkagira nako nambara nzindutse guverinoma sobanura ko bakoze udupfuka munwa ku bwinshi nitugurwe no bazagana ikigega leta iherutse gushyiramo amafaranga ngo cyunganire abacuruzi bahombejwe na COVID-19 ikibazo cy'abandura muri za kasho za polisi gikomeje kuzamura imibare y'abandura COVID-19 cyongiye kugarukwaho n'abadepite ndetse bamwe basaba ko ibihano bihabwa abarenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 byasubirwamo leta isobanura ko hari ingamba yafashe yo gupima abantu bose bagiye kujya muri kasho za polisi ndetse n'abinjira muri gereza gusa imibare imaze iminsi iboneka igaragaza ko ubwiyongere bw'abandura bukomeje kuzamurwa n'abafungiye muri za kasho hari amakuru ijwi rya Amerika ryamenye ko parike ndetse n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha ribu bagiye kongera gusuzuma neza abafungwa bataragezwe imbere y'umucamanza izo nzego zikaba zakongera kugira bamwe barekurwa nk'uko bigeze kubikora mu mpera z'ukwezi kwa kane ubwo barekuraga abagera ku 300 bagabanya ubucucike muri za kasho za polisi mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 Asunta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.